Ariko shajo, ndahombye kubura mutipe tutamusanze. Tuzapange dusubire muri kerita. Ase nzongera kubona umwanya ra, ariko tuzabipanga. Ubwo niko najya uriya musore muraziranye. Abasa ko mbona ibintu byakaze aha, uyu munsi turayacura. Sha, nawe ntakubeshe, kuko iby'uyu munsi nawe ntabwo bizi, kuko abantu benshi bamajije kumenya tekinike dusigaye turakoresha ndagace, kuko simbizi uko biragenda. Bana mwana, ubona ari hatari, ariko njye mfite igitekerezo mwana. Wagenda ku muhanda hariya, ntabwo twabura umuntu kuko bamenye gahunda zacu. Esha, ubwo ninde urabyemera mwa? Umva, twebwe tuje ku muhanda ntabwo turamubura, uwo turabona turamuhata n'imigeri. Tugende bana, turababona. Biragenda bite rero? Wowe nubona turi kumukubita, uhita uza uvuge ko uyu musambo wamubonye ejo bundi bari kumukubitira kuri gare y'iby'umusaza. Naho njye nkora iki? Wowe uraza uri kwemeza ko ari umusambo usanzwe umuzi, urumva? Ni wowe se ukora iki? Umva rero sasa, genda genda mukange, niyiruka ntabaza mvuga akanyibye, namwe muhite muza nk'abatabaye, nitumufata tumuhondagure mpaka yemeye. Wahora n'iki ko wamufasha akamwaka telefone akamutaragura n'ibyuma? Ehe, abona ko rumva ari ibisuma usi base baka telefone nibabajombagura ibyuma. Umanza tugeze mu minsi y'imperuka, siniyumvisha ko umuntu yamutera icyo mamuziza ibye. Do, ejo bundi nagiye mu mujyi, umukobwa bamutera igipfunyika imbere, aragifata nkazi ko afashe amafaranga. Ubwo se yahise aguma ari njye nahita ntega pikipiki. Kandi barabatubuza, ari bagiye kumutuburira. Gute se kandi nagize ni umuntu yataye? Hahise hari akagabo k'akanyamafuta kari kwijuta, bagateye amafaranga menshi mu gitambaro, ariko ati nayo nabonye. Wa mutipe turaziranye, yaba yiri iwacu. Aha nari kugira ngo nawe urahamenyereye. Reka da, nta n'ubwa mbere mpageze. Mbase ahubwo mureke duhere kuri zirangije mwana. Naho ubundi tuzabipanga tugaruke kabisa. Cyane, ariko nta hantu mudashakishiriza. Ubu se murabona haba ari abantu hari ikintu bafite? Ariko mureke tugende, nta kibazo mani, mureke dutatane. Reka dutatane turebe aho twikinga. Nimujya mbushinga ndaje, muraza mu kanya. I don't want peace. Amafaranga yanjye na telefone mbibone mbibone. Ariko rero uyu mugabo muri kumuziza ubu. Murafatanyije wana. Ubwo ushatse kuvuga Ase nk'uko ko muri kumuri. Oya bose, ibyo ngibyo muri gukora ntabwo ari byo. Ubwo ushatse kuvuga ko namwe muri kumwe? Oya bose. Kandi ni ibiki? Baba bari kurengana. Aba bagabo bari kutubeshera, ntabwo turi bisamba. Zibasenye, ejo bundi ntanagusanze muri gare bari gukubita ngo atubure umusaza. Oya rwose. Niba ari uko bimaze gutama yamanemo mu gihe ba nyina. Rwose ababyeyi, mwadusabiye imbabazi, ntabwo turi bijura pe. Iyo muri iyi mivugo murabona aho ibintu byashinja birimo. Niba ari ibyo, ibisambo bikwiye gupfa, ibisambo by'iki gihe. Aya rwose mbabarire. Ntabwo nigeze mbiba. Ntabwo wari wemera. Niwe mudugudu w'ino uyu mugabo ni igisambo, yanyibye telefone n'150,000. Twumvikana aha ngaha. Njye naturutse Rusizi, iwacu ni Rusizi mu Kigarama, nakubaza umuceri. Tuza mugabo, tuza, tuza, tuza. Bose mudugudu. Umva, uyu munsi ni umusambo yayajyanye. Reba, tuza, tuza. Yayajyanye rwose, ntabwo arancika, murayamba. Mudugudu rwose. Ndengana uri mugabo arambeshyera. Uyu mugabo arambeshyera, nta n'ahantu twigeze duhurira rwose. Kwanza mutuzike, mutuze, mutuze mwese aha ngaha. Mudugudu rwose bamugaje. Uyu mugabo nta nubwo tuziranye, nta n'ahantu twahuriye. Waza uri igisambo, tuza, tuza, tuza. Muyobozi, reka babikubita babyice, ntawe uzabikubaza. Rwose turenganire muyobozi, turarengana. Funga umunwa wa gisambo we. Kwanza wagera kuri polisi bakayitasinya uje vuba vuba, ntabwo mwumva. No, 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 no. Bigize bya ruharwa mva mudugudu, ubundi buriya aba basambo nitubajyana kuri polisi ni ukuntinza, ahubwo bahamagara ukuntu babona amafaranga, njye nkikomereza gahunda zanjye n'ubundi ntakerewe. Okay, nimba ariko ubishaka ko bahamagara iwabo, nta kibazo, reka tubahamagare turebe ko baguha ibyawe. Ikintu kiri kureba. Uri kwiriza iki? Ariko ni ukuri baraturenganya. N'aba bantu ntabwo Bitange, bitange, bitange. Ntabwo tuziranye. Amafaranga Wowe yabaye. ntabyo wajyanye wundi, wowe ntabyo wajyanye. Oh, kandi sha wowe hehe nuna zana ibizibiti ufite cyane ubundi, wowe zana ubundi nta kintu cy'umufuka. Murahamagara ntimutu. A few moments later. Harya ubundi bihagaze angahe ubundi ibyo bakwibye? Muriya rero wenda babe bampaye amafaranga ya telefone gusa, 25,000, nigendere. Muyatange hakiri kare, muri kubyumva neza? Muyatange kandi uri kwigwanisha sha, muyatange hakiri kare, urabyumva wowe? Kubyumva nawe uri kubyumva? Rwose muyobozi, njye nta telefone mfite. Nawe na telefone ufite nawe? Rwose muyobozi, ndayifite. Hamagara vuba vuba baguhe amafaranga wishyure iby'abandi vuba vuba. Akagongo. Gira vuba. Pemeye imbere mukijijwe na mudugudu. Alo? Yataye. Meze ute mani? Wanyohereje 12,500 ko ndaza kuyaguha ngeze mu rugo. Oya, umubwira guhe 25, nanjye ndayagusubiza ngeze mu rugo. Nta kibazo, nyohereza 25. Mumenyereye kwiba. Kabaguhe nimero yashiraho. Umva, yashyiriye kuri ya nimero yanjye 0788, bikoreye gutya nta kibazo, kandi vuba vuba bitubikora murabajyana kuri polisi. Muyobozi, rwose ibi bisambo mwakwiye kubikubita mukabiha n'ikimenyetso. Oya, ntabwo bikwiye kwihana muri uru Rwanda, ntabwo bikwiye rwose pe. Ntabwo bikwiye, ntabwo bikwiye, ntabwo bikwiye. Oya, ntabwo bikwiye. Oya, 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 oya. Ahubwo ndabona amafaranga yangezeho, mubireke binagenda, ariko mwizongeye kwiba pe, uko mwabisambo. Wahora n'iki ko bamufasha bakamwaka telefone bakamutaragura n'ibyuma? Ehe, abona ko rumva ari ibisuma usi base baka telefone nibabajombagura ibyuma. Ubwo se yahise aguma? Ari njye nahita ntega pikipiki. Ehe.